Abahinzi bibumbiye muri koperative abadasigana ba Kinyinya bizije ibirori bisoza umwaka ariko banarebera hamwe uruhare rwo guhuza imbaraga mu iterambere ryabo na koperative by'umwihariko. Ni ibirori byabereye mu murenge wa Kinyinya ukaba ari nawo murenge iyo koperative ifitemo ibikorwa byayo byibanda hanini ku buhinzi bw'imboga n'imiteja. Kuko imbogamizi zigenda zibaho usanga hari udakoresheje ubwitange rwose biba bigoye. Rero hari abantu twese tuba twigiye hamwe, abayobozi badufashije bitandukanye turanabashimiye kandi turizera ko bazakomeza kudufasha. Turifuza rero muri rusange mu buhinzi ndabivuga nka rusange nibura kongera umusaruro tukavaho twari turi, nibura tukikuba nibura kabiri umusaruro twabonaga muri rusange. Ni koperative ifite abanyamuryango bahoraho 56, ikaba ibasha no gutanga akazi ku bakozi bari hagati ya 250 na 300 bayifasha mu bikorwa byayo bya buri munsi bijyana n'ubuhinzi. Nanjye ni Twitonze Marie Rose, nkaba ndi contact ya iyi koperative. Nkaba ndi umucungamutungo w'iyi koperative. Nkuko mubona aha ngaha bamaze kubasobanurira ibijyanye n'ibicuruzwa dufite, ariko hano naho dufite hari ibyuma by'ikoranabuhanga. Mbese buri munyamuryango iyo amaze kugemura umusaruro we, kuko umusaruro wa buri munyamuryango tuwukusanyiriza kuri koperative, ni ukuvuga ngo aha ngaha hari tableti, hari application ibamo yitwa Comcare. Ni ukuvuga Comcare idufasha kugura no kugurisha. Ni ukuvuga uburyo bwo kugura, twebwe abanyamuryango iyo bazanye umusaruro ubwo tuba tuguze, noneho kugurisha ni igihe tuhereje, urugero nka Proxy Fresh. Noneho muri ino mashine nayo idufasha kubikamo amadata yose. Nk'uko mubibona ni mashine nini cyane, ifite capacity nini. Buri munyamuryango mo hano haba harimo imyirondoro yiwe, ibyo umusaruro yagemuye n'amafaranga aba agomba gufata. Ibyo byose iyo birangiye tuhita tujya gutransfera amafaranga kuri banki, tugahereza ku makonti y'abanyamuryango. Naje n'umwimukira, naza ntagurishije isambu, nzanagurishije umugabane w'iwacu, ndetse n'umugabane w'umugabo atawugurishije, tuza ducumbi. Ndashima rero ibyiza Perezida w'igihugu wacu yatugejejeho. Mbere na mbere yatwigishije kwishyira hamwe, atwigisha kwitinyuka ntitwigunge. Haje kubaho dukora uko dushoboye kose, twubaka inzu y'ibyumba 2 na salo ntarajya muri koperative. Ariko hano twagereye muri koperative njyewe n'umutware wanjye arahari nguriya, twagiye muri koperative dufite inzu imwe. Ubu ngubu aho bigeze dufite amazu menshi, dukesha koperative. Dufite inzu yacu bwite tubamo y'ibyumba 6 na salo bigaragara. Nishimiye rero kubana namwe uyu munsi. Naje mpagarariye NAEB, umuyobozi we yari yifuje kuba hari,
ariko umuhera z'umwaka hari gahunda nyinshi cyane n'impamvu atabashije kuboneka ariko zibe ndahari. Ikindi kintu kidashimisha kuri we ni uko Perezida ajya anyohereza amamesaje ariko ntabwo anyohereza mesaje zivuga ngo dukeneye iki gusa, dukeneye ubufasha kuri iki. Aranyohereza mesaje zivuga ngo mu gihe twageze kuri iki. Nyuma ya cya gihe burya byaje kugenda gutya byiza. Ni ibintu bishimisha uravuga ngo baba bantu baranazirikana. Umuntu ufasha ugahera kumuha ubufasha ubundi ntuzongere kumenya amakuru ye, ntuzanamenye niba ibyo wamufashije hari icyo byamaze. Ariko ndashimira Perezida wanyu ko afata umwanya wo kwandika mesaje isobanura ngo burya bya bindi badufashijemo ya mahugurwa mwaduhaye bya bikoresho bwa bufasha byatumye tugera kuri uru rwego. Natwe ni ikintu cyo kwishimira. Muri make muri koperative navuga ngo ni icyitegererezo kandi ifite intumbero nziza. Nabasaba ngo muyikomeze. Turababwiye mu turarikire n'abanda mare mbarakinguye. Amashimwe ni menshi nashimira Perezida wacu nuko nta nka dufite ngo tube twayimuha nk'abantu b'ababyeyi. Ariko mu ncamakeya hari kaduhano na kamuteguriye ugende uyitegure n'umudamu wawe muyifungure urebe uko bimeze. Arashimira cyane.